nshuti bakunzi ba Mr. Joinder mubashe gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment kimwe nk'uko tugiye kuzajya tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu. Njye nababwiye ko koma ari kubw'imbaraga zanyu tariki ebyiri z'ukwa gatanu 2024 n'uko amateka abonetse ndetse agiye no kugaragara mu gihugu cya Kongo ari amateka akomeye cyane ndengakamere, aho umutwe wa M23 wabateguje wivuye inyuma ko bagiye guca agasuzuguro kari mu gisirikare cya FRDC. Yabasha kuba wadukurikira ahasigaye ubundi tubashe kugendana buri uko bwije n'uko bukeye. Reka tubashe kunyarukira hafi y'imipaka ikomeye cyane, ariko mbere y'uko tugira icyo tubasha kuba twakumva, reka tubanze twumve uyu munyamakuru wacu twumve icyo agiye kutugezaho. Njye nababwiye ko koma ari kubw'imbaraga zanyu nahari kubw'imbaraga zanjye. Mukore sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment. Murakoze cyane, mureke dukurikire ijambo ry'umuntu mukuru ukomeye cyane ndetse uherereye ku butaka, tubashe kuzamukira hariya hakujya muri za gicanga. Ariko tubanze kubabwira ko ndetse tunabibutsa gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, batibagiye gukanda kuri ka kazogera mwo kabyaramwe mwo gahekamwe, bitewe n'ibyiza biri kugenda bikorerwa mu baturage bamwe na bamwe barinzwe n'umutwe wa M23. Ni mu gihe ibi ngibi kandi byagiye bitanga igisubizo cyiza, binagaragaza ko kwa ari igihe bifite kugira ikindi ikigariro. Reka tubashe kubabwira ko muri Leta Yunze Ubumwe z'Ubufaransa zaje kuvuga ko Perezida Tshisekedi ari mu makosa akomeye cyane, kugeza na n'izi saha akaba ari mu bibazo, akaba azanabihanirwa bimwe birenze. Reka tubashe kunyarukira kuri Perezida Tshisekedi wanyarukiye muri kiriya gihugu cy'Ubufaransa, akaba ari gukora ubugome ndengakamere. Izi nyandiko za Bertrand Bisimwa zikomeza zivuga ko abasirikare be bagiye bakora amateka meza cyane amwe n'amwe atandukanye, ndetse yo gutabara abaturage. Reka tubashe kuba ubwo imigwano yari itangiye guhuriramo hagati uhereye muri za Mweso ndetse za Kirorirwa, abaturage bakomeje kugenda biyambaza FRDC maze byose bikaza kuba iby'ubusa. Nabwo twabageza amakuru twirengagize, uyu Jean Pierre Bemba ubwo yaje kugenda ategekwa n'amahanga ko yakagombye kureka gushora mu ntambara Perezida Tshisekedi Tshilombo. Kandi nanone ibi ngibi bikaba bigaragazwa n'abaturage ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi aramutse avuye ku buyobozi bwa Congo ko agomba kuzabihanirwa bimwe birenze ukwemera. Ni mu gihe amahanga amwe n'amwe yagiye avuga ko Perezida Tshisekedi yaba yarabigizemo uruhare rwinshi cyane kugira ngo igihugu cye kizemo umutekano mukeya, dore ko akaryoshye ko kadahora mu itama. Reka tubashe kubabwira ko ubwo imirwano yari ikomeje kugenda ihuriramo hagati, bagiye bakubitana bamwe bakasiga ubuzima. Inyandiko ya Bertrand Bisimwa iravuga ko kandi ko uyu mutwe wa M23 usaba basanzwe bakora akazi ko gucuruza ko gukura amabuye y'agaciro ko bagomba gukomeza ibikorwa byabo, ngo kuko ibyo gucukura amabuye bitari mu ntego za M
ni mu gihe amahanga amwe n'amwe yagiye yibaza ku kibazo cya emu makumyabiri na gatatu, bamwe bakavuga ati se kwitarwanirira imitungo, ese byaba byaragenze bite? Emu makumyabiri na gatatu rero ntabwo twavuga ko iri kurwanirira imitungo, ahubwo iri kurwanirira umutekano w'abaturage. Reka tunyarukire ku mutwe wa emu makumyabiri na gatatu hamwe n'igisirikare cya UPDF, aho bari guhora bagishinja ko cyaba gifashwa na emu cyaba gifasha emu makumyabiri na gatatu. Ntabwo kandi twakwirengagiza General Muhoozi wakomeje kugenda yamaganira urugomo ruri kugenda arukorerwa n'abaturage ba Congo. Burundi abakozi barataka ko bashimbaje umunsi mukuru wabo ata gahembo bararonga, nta gihembo bararonga. Ubwo rero ni ibintu bikwiriye kuba byasubirwamo. Ni mu gihe kandi guhera itariki ya mbere cyangwa se ebyiri ari umunsi wo kuba wenda ari uwo kwifata neza cyangwa se no kwitabara mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi. Dore ko rero twababwiye ko buri kimwe cyose tuzajya tukibagerezaho ku gihe, nawe ubwawe hari ikintu wumva ko cyahuze twakibamamariza rwose indamutima mubi. Reka tubashe kuba twanyarukira imahanga rero nk'uko natwe twabiyemeje tugomba kuzabikora nk'akazi kose, ariko aho buri muturage wese yagerageje kuba yaganza ubugome ndengakamere bwagiye bukorerwa inzirakarengane mu buryo butari bwiza cyane. Reka tubashe kuba twazamuka ndetse tubashe kuba twanyarukira muri za kirorirwe. Muri za kirorirwe haravuga iki? Muri za kirorirwe haravuga yuko nta muhanda mubi waba urimo ndetse atari mu gihugu cya ba nyiracyo. Ni mu gihe kandi umutekano wakomeje kugenda ubura mu buryo butunguranye. Reka tubashe kuba twababwira ko ubwo umuyobozi ubwo umuyobozi yabashije kuba yavuga ko Perezida Tshisekedi yaba yarakoze impinduka zikomeye cyane, ndetse bamwe bakaba bavuga ngo ese inyungu yaba ari iyihe cyangwa se igihombo cyaba ari ikihe. Ni mu gihe bino bintu bikomeje kugenda bicanga abantu benshi cyane, ndetse kugeza na n'izi saha bakaba bataramenya ibanga ry'ukuntu waba utiziritse cyangwa se udafite ubugome ndengakamere. Reka amakuru yacu tubashe kuba twayasoneza hano ndihari ku bwanyu, ndetse ntabwo mari ku bwanjye. Ni mu gihe rero ibi ngibi bikomeje kugenda bigaragaza isura itari nziza rwose. Ni mu gihe kandi ubu ngubu natwe dusa nk'aho twasuje, nta kindi njye nababwira usibye gukora imibare ejo ku wa gatanu bikaba birangiye gukemuka kera. Reka tubashe kubabwira ko izi tariki ya mbere ndetse n'iya kabiri 2024 hakomeje kugenda haboneka urusaku rutari rwiza. Shuti abakunzi ba Mr. Joinder, urakoze cyane rwose uwo kabyara we kugira n'amata.